Njye ndibaza itariki 12 kuri Super Coupe, turi kuvuga Rayon Sport, ariko APR nta Nyemerera mpita njyamo. Sha, ya mana telefone we. Nimugoroba yampamagaye. Tugiye kujya kuri APR. Wari ufite ukuri ejo ku bintu bya Shibubu. Telefone yampamagaye iranambwira iti: "Uze kunsanga mu mpera z'umujyi." Ubundi abantu bakora ibintu bijyanye nyine n'izi nzego zo gutanga amakuru ntabwo bakunda kuyatangira hano mu mujyi, mu rusisiro. Nyarugenge. Oya, ntabwo bikunda, ntabwo bikunda. Kubonwa n'amaso menshi Ntabwo atari bikunda. ngombwa. Yanjyanye i Gahanga, yambwiye ati: "Ndaza kugufata mu modoka ya Vigo y'umukara." Arambwira ati: "Duhure hano Ya centre." Fime. Urabona kuri uno muhanda His Excellence aherutse kuduha, ugeretse, mwiza cyane, muri iriya highway. Yambwiye ati: "Uba uri hejuru gato." Autoroute. Ninjiyemo gutya, ahita njyana ahantu hitwa i Gahanga. Iyo ugeze i Gahanga hari ahantu hari akantu keza ntari buvuge izina, nakwita nk'akantu Ka coffee shop. k'agahoteli. Si n'agahoteli komuteri, Ni ni akantu akamoteri. k'akabari, ni akamoteri. Hari akabuga ka football, harimo utuntu tw'inzira nziza cyane n'ahantu Ndahabona, heza. ndahabona. Urahabona umanuka mu muhanda w'igitaka. Ndahabona. Murahazi? Hari ahantu abatwara moto. Ni hariya rero. Kwizigira hariya hantu bafitanye amateka. Ni hariya rero, mwahamenye? Hari ibintu bya green, si ibya kasi gatambitana. Sindi buseke, ntaho nzi. Yanjyanyeyo, ndakubwira rero inzu yanjyanyeyo. Wabwira uhanyereka. Tuba tugiye gusura ibibanza byacu. Sindi buseke, ntaho nzi. Yanjyanyeyo, ubanza nawe yari afite ibibanza. Imodoka nziza cyane ya Vigo y'umukara. Tumaze kugera, yarambwira ati: "Muhungu wanjye, urafata agaki?" Ndamubwira nti: "Ndafata aka ngaka." Ka milkshake. Kugafata, afata telefone ye, telefone itari telefone isanzwe, akoramo urufunguzo. Ni ikibambaro nka kiriya cya Anita. Ni ikintu cy'igihanyanswa cy'igitelefone Two in utamenya. one. Arazuminga, nibonera icyo bita transfer y'umuntu witwa Shibubu. Shibubu. Ikipe ye yamaze kumuririzinga. Lorenzo Jean yari afite ukuri kundusha. Sharaferdin Uko Shibubu. deal yagenze, Shibubu APR yaramubwiye ngo waraje nyuma, kubera ko twe turi gutegura imikino ya CAF ya Champions League. APR yararahinga, irashaka amatsinda vuba na Bafite na bwangu. Super Coupe, Na come Super on, Coupe. ejo bundi. Baramubwira bati: "Rero we, niba ushaka kuza muri APR, ntituzi kata bicamo cyangwa manœuvre uri bukore, va muri Irake uze, twebwe dutegereze ko bazasoza shampiyona hariya, hanyuma tuzabone ibyangombwa." kugutanga." Nibyo yabasabye, mwarabibonye ko twamubonye Tennis Club. Arabwira ati: "Mumbabarire, ntihazasohoke ifoto yanjye habe na rimwe, kandi ntimuzantangaze shampiyona itararangira." Irake irarangira ino weekend, mundeke Ni nayo shampiyona mpamvu cyagihe irangire. rigani tumwirukankana. Muntangaze. Nashatse kumukoresha interview, aravuga ngo: "Are you recording me? Is it an interview?" Ukabona ntabishaka. No, please. Akazajya nkebuka gatoya, nkamurya agafoto gake, nkamurya agafoto gake gake, ariko rwose abona ko akwepa pe, ntabwo abishakaga. Uzi ikintu cyahise kiba rero? Shibubu, muzi ko habaye intambara iwabo muri Sudani. Yabwiye ikipe ye, n'ibanga bameneye, ngo arabwira ati: "Umuryango wanjye wahunze, wagiye mu Misiri." Bariya ni abakinnyi b'aba pro. Cyane. Aravuga ati: Ntabwo ntuje, sinzi uko famille yanjye imeze, sinzi uko ubuzima bwabo bumeze, mundekure njye kureba famille yanjye mu Misiri." Baramukatishiriza tike imukora muri Iraq imujyana mu Misiri. Yavuye mu Misiri, urumva yarabasuye gato, ariko mu Misiri ni igihugu cy'Abarabu, ni nk'iwabo n'ubundi. N'iwabo. Kandi ku muntu ufite amafaranga, kwimura umuryango mu kindi gihugu biba byoroshye. Byoroshye cyane. Gukodeshereza, bakarya, bakanywa, biba C'est byoroshye. l'argent. Yahise agaruka rero, aza hano muri APR. Buriya ikipe ye izi ngari mu Misiri, ari kwita ku muryango we, ni umuryango wagize ibikomere. Kumbebereye mu myitozo. Abakinnyi b'aba pro, ibyo bintu baresa. Mwaribonye mu gikombe cy'isi ko Raheem Sterling, umuryango we, kuri ibi bintu twavugaga byo guterwa n'abajura bawuteye, agasohoka muri camp akabanza gusubira kujya kureba famille ko imeze Cyane, neza. cyane. Niko bigenda Na rero. Ben White yarasabye ava muri camp y'Abongereza igira i London, avuga ati: "Ntabwo ndi comfortable." Icyo igira i kintu London. rero cyo kuvuga ngo ajye kureba famille ye kuko bari bahunze intambara, nicyo cyatumye ahita abona uburyo bwo gukwepa ikipe ye kugira ngo aze muri APR. APR rero yatinze kumutangaza, ari navuze ngo Lorenzo yari afite ukuri, kubera ikibazo cyo kwanga ko ikipe yazatinza kumuha release letter ivuga ngo: "We baratubeshye, wari wagiye kwishakira indi ekipe, hanyuma utubeshya ko ugiye mu bintu bya famille, ko watubwiye ko ugiye mu Misiri, ni gute uri mu Rwanda? Ibyo bintu by'abantu badusaba ntuza yawe bigenze bite?" Rero ikintu cyabaye, kuko shampiyona yari kugana ku musozo, yahise abasaba rero, arababwira ati: "Mu gihe ndi hano mu Misiri, hari ikipe yanyegereye bimeze gutya na gutya, yo mu Rwanda, yitwa gutya na gutya. Ese mwanyemerera nkayerekezamo, mukampa ibaruwa nyine indibera?" Nshaka Release letter. gusenga. Baravuga ati: "Nta kibazo, nta kibazo, twakoranye neza. Uri no mu bibazo, famille yawe yagize ibyago, barahunze kubera intambara, wihangane, ukomere aho uri mu Misiri, ukomeze wihangane." Amakuru i Nyarugenge turazi, Tennis Club nabo muri Iraq bakumwata se ubundi mumeze mute? Ubwo ni abantu bazakorera izi leta vuba vuba, barwana no kugira ngo nk'umuntu ufite n'ibibazo. Arebe ko yabona n'ako gakontra, abona n'iyo recruitment, ajya kwita ku Urebe muryango. ukuntu wakwita kuri famille. Bagize umutima mwiza, barabikora. Nyamukandagira aravuga ati: "Murakoze cyane." Anytime from now Shibubu yatangazwa, anytime from now. Ibintu byose na APR byararangiye, anytime. N'aka kanya dushobora bakamutangaza, nta gisigaye. Mu muco w'Abarabu, nimuvuga iryo zina mujya muvuga amazina yose, nibwo biryoha. Yitwa Sharaferdin Shaibub. Ah, Sharaf Eldin Shaibub Ali Abdurrahman. Iryo rya Sharaferdin ariko ryo rivugira hamwe. Ayo yose agomba Sinzi uburyo kuza. uzabikoresha. Agomba kuza yose. Niba uri umwe mu banyamakuru. Ariko rigani, urareka mvuge, urareka Oya, mvuge. uretse gatoya, Ntabwo waryumvise iryo zina. Uretse Njye ntabwo gato. nyotewe na shampiyona gusa, Uretse gato. nyotewe na Axel yogeze shampiyona. Uretse gato. None kusiga mvugira. Abahungu ndabagira nti. Subiramo iryo zina. Uretse gute? Sharaf. Sharaf. Eldin. Eldin. Shaibub. Ali. Al Abdurrahman. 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 Icyifuzo cyane nk'Umunyarwanda, nk'abandi, Reka mbasobanurire akantu kamwe. Ushimisha Abanyarwanda uyu mwaka. Reka mbabwire. Aya mazina yose ujye uyababwira. Reka mbabwire ukuntu. Ujye uyabwira Jonathan Ifunga Ifaso. Makene Mabe. Makele Uyavuge Mabe. yose, uyogeze, habana ibyishimo. Nushaka ubiduha umwaka umwe, utubwire ati: "Munyemere niteri ibyo nari mfite byose ndabibaha." Raha. Mbabwire. Axel we na Ruvuyanga mufite ikibazo Axel we. gikomeye, igihugu kirabategereje. Umva. Like, igihugu kiba Iyi saison ishobora kuzarangira Axel My friend. tumukorera icyo bita Ese nanjye mural. bareka nkavuga. Tumushushanya mu mujyi ku nyubako nini. Nsigaye nyobora ikiganiro ngasaba ijambo, ibintu byarakomeye. Isigira wenda kurambaje cyane. Ni demokarasi rega. Ni demokarasi. Demokarasi. Kwisigira abayigize umuntu w'imfura cyane. Urashaka kukiyobora nka Idi Amin. Fabiani. Amanura Fabiani, mikoro. ushobora kumanura mikoro ya Rigani na Lorenzo, nanjye ndavuga ya icyo twavugaga, uko abakinnyi bamanuka, uko amakipe akora transfer, niko natwe kuri Radiyo Rwanda tudasinzira, turimo turarota uburyo tuzabaha shampiyona mu buryo bushya. Ngira ngo iyo task murabizi ko tuyifite, ni nayo mpamvu ngiye kubanza kwirasa muri congé na Rigani. Kuva ku wa mbere ntiduhari. Turajya muri congé, nzamara ibyumweru 2, azamara icyumweru. Uzaba uri hanze y'igihugu. Nzajya hanze y'igihugu iminsi mike. Kuruhuka ariko. Kuruhuka. Wihangane. Ariko si ukuruhuka gusa, kuko hari umukoro bampaye wo kugarukana ibitekerezo by'iryo shampiyona tuzayikora mu bundi buryo bushya. Ubwo rero ibyo bitekerezo numva ndagenda nicare nkore. Ariko ko wenda mwagezemo n'ibyago. N'ibyago Ibyo wihangane, bizaba birimo. famille. Ariko ahanini iyo congé izarangira twese dufite task, naho dufite task duhuriyeho yo kuzana uburyo shampiyona izaba ari nshya. Ku itariki 7, azaba ari kuwa mbere, tuzaba twese twaramaze kubona igisubizo. Ni ibitekerezo barashaka 7 z'ukwa munani. Barashaka ibitekerezo 15, buri wese mu bantu bangahe, mu bantu umunani bakora urubuga rw'imikino. Asabwa bibiri. Byibuze ibitekerezo bibiri, kandi niba nanditse Lorenzo igitekerezo atanga ibicyanjye. Icyifuzo cyanjye nuko Axel azajya yageza amazina yose, icyo boss acyumve. Icya kabiri, reka nkivugire kuri radiyo. Icya kabiri ni uko match za Rayon Sport na APR, FERWAFA zitandukanye, kugira ngo zose Radiyo Rwanda ijye izikora. Ibyo kirareba FERWAFA, ariko noneho Radiyo Rwanda nayo ubwo icyanjye cyo kuyisaba, zombi zijye zikora, APR na Rayon zombi zikorwa. Nuko bimeze. Lorenzo, ibitekerezo byanjye Ubwo rero icyo twavugaga Hari ibyanjye nifitiye, ariko ngewe birabitse, ni agaseke gapfundikiye. Ubwo rero ibyo twavugaga, ibyo bitekerezo 16 tuzabishyira hamwe, tuzane shampiyona mu buryo bushya. Ibyo ari byo byose, abakunzi ba Radiyo Rwanda barahishiwe, kuko nabo ubwabo bazibona mu ntangiriro za shampiyona. Hari ibyo tugomba gukorana nabo. Tuzabasura, tuzagendana, tuzasangira, tuzakira n'ibitekerezo byanyu, namwe tubwire uko shampiyona mwifuza ko tuyibagezaho. Iyo ni iyanyu. Kana ko kubasura Iyo ni iyanyu. Ni ingingo ikomeye. Tuzabasura, Kubegera. tuzagendana. Bikwiye kuba kenshi. Icyumweru kibanziriza Super Coupe, Bikwiye kuba kenshi. kuzabona muri studio harimo abantu batatu bizajya biba bigoranye, ni umwe wakira abandi bantu barimo baraganira n'abafana. Mvuga icyifuzo cyanjye se? Kivuge, kivuge. Ikivugire ni box. Akantu ko gusura ushyizemo ni keza. Hanyuma, Muri iyi minsi Kigali iranashyushye, studio rimwe na rimwe tugomba Icyifuzo kujya cyanjye tuzisohokamo. rwose. Ese ugivugira icyifuzo cyagira imbaraga Tukabisangira mu rugo. Kivuge. Murabizi dufite segment yitwa Ifirimbi mu Mahumbezi. Mu gihe imikino yawe mu mibyizi akenshi izajya irangira ifirimbi ijyamo, iyo tuyikomeyeho cyane. Cyane ko shampiyona kugira ngo yihute, ubona ko dusigaye dukina mu mibyizi cyane. Njye ndifuza ko abashefu ba hano, ababosi ba hano babyaranje, bakanshakira iyo bita quantum igihe cya shampiyona, nkazajya nkorera mu ntara ariko atari ahantu hamwe, ntembera. Niba Rayon Sport yakiniye na Gasogi Kigali, hari Espoir yakinnye na Etincelles i Rusizi, nkaba niryamiye aho ngaho mbabwira iby'aho ngaho, nigira i Huye. Ndashaka gutembera igihugu. Dore. Ntewe ipfunwe no Wifitiye kubona- quantum yawe. Abatazi ibya Radiyo Rwanda. Reka tubyihorere, no comment. Icyifuzo cyawe nacyo kiranditswe. Hanyuma rero, Muri kane muri finance baravuga ati: "Nuko urakoze, turakubwira." Igitekerezo cyanjye se rigani ko atangiye kugishengera? Oya, icyawe kirubashywe. Inshuti za APR zatubwiye ko tugomba kubabwira kuri uyu mugabo wita Thierry Froger uzabatoza. Ni umugabo wavutse tariki 21 z'ukwa gatatu 1963. Ni umutoza w'Umufaransa, akaba yatozaga ikipe ya AS Arta Solar. Cyane. Uyu mugabo yavukiye mu mujyi wa Le Mans mu gihugu cy'Ubufaransa. Afite metero 1 na santimetero 83. Akiri umukinnyi yari umudefanseri. Ubu yakuriye muri academy ya Le Mans. Le Mans. Le Mans, Le Mans, Le Mans cyangwa Le Mans, kugira ngo ubundi ari bisomera abantu kugira ngo bajye byumva gutyo. Kugira ngo Le bumve Mans. ko byanditse neza. Hanyuma akina muri Lille akiri muto, akina muri Grenoble, akina no muri Le Mans. Hanyuma yatangiye gutoza mu 1994, amaze imyaka 29 ari umutoza. Ni mukuru. Ni mukuru, afite imyaka 60. Ni ukuvuga ngo yatoje Le Mans, yatoje Lille, yatoje Châteauroux, aya ni amakipe yo mu Bufaransa yose murayazi, yatoje ikipe ya Gueugnon, yatoje Reims, yatoje Togo. Nationale ya Togo. Nationale ya Togo 2010, 2011. Yatoje Nîmes. Togo yari ikomeye, aba Serge Akakpo yari ikomeye cyane muri za Yego. kanzi, aba Serge Akakpo yari Yatoje ikomeye cyane. Nîmes umwaka wose, yatoje Vannes, atoza Créteil. 2017 yaje gutoza Tout Puissant Mazembe Ngrebe. 2018 ajya muri USM Alger, ahava 2021 ajya muri Arta Solar, avuyeyo yinjira mu ikipe bita APR Afite Football Club. parcours pe, afite parcours. Nguwo umutoza. Afite CV. Thierry Froger. Afite CV. Ariko igihe yari ari muri USM Alger, abareyo hari akantu bambwiye ngo wareyo yari ari gutoza muri Sudani, ngo barahuye bahuye mu muri marushanwa Confederation, ni muri marushanwa y'Abarabu. Y'Abarabu. N'ay'Abarabu. Arab Cup. Arab Cup. Arab Cup. Yamutsinze 4-0. Yamurashe mayine rwose yihuse. Harimo haravuga abareyo.